Ni ikibazo abanyamuryango b'iyi koperative y'ubuhinzi bw'umuceri ya Koporo Kicunuzi ikorera ubuhinzi bwayo mu karere ka Kirehe ndetse na Kangoma bavuga ko kimaze igihe kitari gito bahinga umuceri ubavunye bakawubagarira ari izindi mvune kuri bo ngo ariko ibyakure kubi wakwera bagiye kuwusarura bagaheruka batayira isayo n'ibineri birwamo ngo naho kubona uwo kurya nubwo waca ku muti ntiwawubona. Nibyo baheraho batabaza bavuga ko ibibakorerwa ari kandamizwa ndetse no gufatwa ku gakanu n'ubuyobozi bw'iyi koperative bubanyunyuza bagasigara ari imigata yabo ndetse n'imiryango yabo. Ni itegeko we ni ukuvuga ngo buri munyamuryango ni 30 iyi seze 15 ndetse 15 bika 30 ariko ntuze nk'amafaranga ajya hehe ntuze ngo byagenze biteshwe ruye Rwanda ruhe ngo hari uruganda bashyizeho kujya ngo ruhuza amakoperative iyi koperative nyine tugira umugabane nk'uku mashi tw'umuturage aka karima n'agafashe ari agafunzo bagiye barakatugabanya turasaranganya turakora pe ikivuyemo umuntu akafata icyo ariko nta nyungu tubonamo ihagije umuntu yazazamuka mbese ubu ntubona ko ndi kwihahata ndi umuntu umwe ngo njye w'umukeri nshaka ngo ndawutwara oya ni nko kukugenera mbese bo no kuguha bashaka hari ingaruka ubona bibagiraho nk'abahinzi ingaruka ibyaba byiza kuko nakwandikisha umuceri numva nshaka bagatwara muke uwo basigaranye akabari uwo ariko ngatwara umuceri numva nyuzwe nawe nizo ngaruka numva zihari. Ni ikibazo kidakozwe ubuyobozi bw'iyi koperative kuko tuvugana na Bushayija Faranswa ku ruhande rwe yavuze ko icyo ari icyemezo cyaganiriweho n'abanyamuryango ngo kandi nta wagira icyo abihinduraho ngo bagomba kuzajya bawujyana aho utunganyirizwa hatagize n'ukuraho inusu. Uruganda twebwe twasabye kuba abanyamigabane b'uruganda rwa Kirehe Rice kubera inyungu twabonaga rwunguka twebwe nitwe tubahereza raw materials nitwe tubahereza umuceri sivyo tugasanga twungutse ku ruganda twunguka no ku buhinzi dukora byafasha abanyamuryango bacu. Mugwaneza Pacifique ni umuyobozi w'umusigire w'ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere amakoperative RC akimara kumva iyi nkuru y'agahoma munwa kubikorerwa abanyamuryango b'iyi koperative yagize ati nibyo ya ngira ngo mbere nk'uko mubyibuka habagaho ibyo bita zoning ukaba utakura umuceri hano i Kigali ngo ujyane mu yindi ntara kubera inganda ziba zarashyizwe hafi aho y'ibishanga kugira ngo zifashe imisaruro gutonorwa guhabwa nyongera value addition nyongera gaciro. So rero mu by'ukuri icyo kintu kuba bafite mw'imigabane ni ikintu dukwiye kurebaho gusa ayo mabwiriza yamenye ko umuntu atwe turayazi ubundi umuturage wahinze umuceri we agira umuceri agomba gutonorerwa akuwo kujyana mu rugo ukumva baravuga ati twebwe iyo bawuguze utaratonorwa baduhera wenda reka dufate igiciro fatizo kiba cyashyizweho na minikomu 400 n'urugero ajyana mu rugo uruganda rugutonorera niba ntanze ibiri jana urugero nka 25 bakabintonorera abijyana mu rugo kubirya amabwiriza arahari niba atarubahirijwe kugira ngo ibihano n'ibyaha byo bikosore. Ibi bibaye mu gihe Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda imaze igihe isohoye itangazo risaba abayobozi b'amakoperative kuzajya bareka abahinzi bakirira umuceri ku kigero bumva bifuza mu rwego rwo kubanza kwikenura bakabona uko basagurira amasoko nyamara ubuyobozi bw'iyi koperative ukaba usanga bamubifata nk'aho ari umugani. Ni cyo abanyamuryango baheraho basaba ko inzego zo hejuru zakagombye kubegera ngo kuko Bushayija iyi koperative yayifashe nk'akarima ke yisarurira uko abishatse. Ni inkuru yaremye Ingabo Nziza mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu ntara y'Iburasirazuba bw'u Rwanda. Kwagize ikibazo wajya abona imvura y'imisumari yaguye dore uko uyireba dore ngiyi noneho guturuka ahangaha kugeza mu mujyi ni nka moto nka 80 ngiye mbonye zatobokeye rimwe kandi iri gutoboka imbere n'inyuma. Ndi mu mujyi wa Kigali ho mu karere ka Nyarugenge ni isaha moya n'iminota 45 z'igitondo nibwo bamwe mu basanzwe batwara abagenzi kuri moto bashyiraga amajwi yabo hejuru batabaza bavuga ko moto zabo ziri gutobagurika zitoboye n'imisumari. Ibi bintu rero byatangiye nimugoroba nimugoroba twagize gutya tunyura aha ngaha moto zigatoboka ubutitse
uza mushoreranye zose zigatoragura imisumari ebana twabimenye zashize imihanda turawirinda ubure twari twuzi ko byashizemo nibura ariko urabona ko binabyukiye ehara byatwiciye akazi kabisa imisumari rero niba ari imodoka y'inene natwe ntabwo tubizi kabisa noneho byanga bikora n'aharuguru wajya ngo ni imodoka wende yabihamenye yabihanyanyagiza nta moto n'imwe itatutse kugeza mu mujyi ndi kumubwira ngo ni imodoka ngo dutenye abwo kugenda imenamo kwinda igera mu mujyi kwa Makuza ntabwo twari tubizi ngo ushobora kwimenyemo nijoro kiri hano ni ikibazo cy'imisumari ariko ntabwo tuzi umuntu wawaye duteze ati nawe moto imaze kuba yatobotse yatobotse kabiri ahubwo ntabwo nahinze aho byabereye nuko nje sanga bari gutoragura imisumari mu muhanda ni ukuvuga ngo guhera saa moya za nimugoroba imisumari yari irimo nibwo twatangiye gutobokesha ugereranyije amazina y'umuturuka mu zingahe ntabwo wazibara guhera nimugoroba ntabwo hatobotse moto nyinshi ntabwo wazibara rwose kuko ahantu hose mu makaritsiye yose wasangaga idatoke yawutoraga igatokera inyamirambo idatoke inyamirambo igatokera nahe bakomeza basaba ko hakagombye kubagira igikorwa kugira ngo imisumari ishobore kuba yakurwa muri uyu muhanda ngo kuko nidakurwa muri uyu muhanda nabo batiteguye gukomeza kuza gutwara abagenzi berekeza mu bice bya Nyamirambo ndetse n'ahazwi nko kwa Makuza mu mujyi wa Kigali rwagati ubwo rero icyo twasaba no kugira ngo nabarabaza n'abantu bakubura duhera natwe duparike moto dukora umusaza wo kugira ngo dukomeze duhombe dutobokesha buri sogonda n'abagenzi bose ubona n'ikintu byateje nk'ikibazo mbese mubanzamura ngo subire inyuma ubwo se ngende nanone nge gutobokesha na mugezi si wa mugeze ntabwo umwomyi kumubaga ati n'ibihumbi bitatu byangwa guhomere ariyo ntabwo byoroshye rwose banyangana dukizira misumari kuko ntabwo byoroshye nta kintu mondo wa Nyamirambo cy'imisagara nta motari wasubiramo ko nta motari wongera gusubira Nyamirambo kuko n'umwomyi ageze ku bihumbi bitatu cyari 800 cyangwa 700 ntabwo byoroshye ubu ngubu muri gusaba iki muri rusange ikintu twasaba unona ni uko babwira abantu bari hano barakubura imihanda ko bagenda bakayikubura akayimaramo cyangwa ngo tukagenda tukayitoragura bitwemera mu muhanda kuko ntabwo twakora njyewe numva nasaba nk'ubuyobozi kuba nk'ibi bimodoka bigenda bipakiye imisumari wenda babishakira ahantu bigomba kunyura mu nzira zabo kuko ndabona ibi bintu birakabije moto zirenga 80 gutoboka umunsi umwe se urumva atari ikibazo ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru twagerageje kuvugana n'umujyi wa Kigali ndetse na polisi y'u Rwanda ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda ntibyadushobokera gusa iyo biza kudushobokera twari kubabaza icyo baba bagiye gukora kugira ngo imisumari ishobore kuba yakurwa muri uyu muhanda byihuse kugira ngo izi moto zireke nazo gukomeza gutobagurika Remi Ngabo Nziza BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Aba ni bamwe mu rubyiruko rw'abasiri mu murenge wa Rukomo mu karere ka Nyagatare mu ntara y'Iburasirazuba bw'u Rwanda ugeze mu isoko rya Rukomo inguni yose wabuhagazemo ntiwabura kumva amajwi y'abasore yashyizwe juru baririmba indirimbo zishishikariza abakiriye kugana ubucuruzi bwabo ndetse no kubagurira ubegere bavuga ko uyu ari umuvuno wabo utuma bagurirwa bidufasha iyo turirimba gutya bakurikira ibyo turi gukora tunabyina tunaririmba bakibaza indi nyo twazikuye ndetse n'iyi myenda ikagura iyo turi guhamagara gutya ubona amafaranga duhenda abazwa noneho bigatuma tuza mu isoko kandi tukabona ya mafaranga kandi na nyiri gucuruza akabona amafaranga menshi ubu ngubu uri mu cyaro uri mu mujyi atitaye mu byo atitaye ku byo gukora usanga kenshi na kenshi yagiye mu ibyo binyobwa ariko nkanjye mba naje muri ako kazi nimba ari ibyo bibiri nimba ari ibyo bitatu nkabibona bigatuma ntajya muri ubu busanzoga bigatuma ngira n'icyo nifuza iyo turirimba izi ndirimbo aba ari ukugira ngo abakiriya baze ibizinga namaba ari ndo iyo mwana yambaye nabi umurenge bafunga mama we bakamujyana mu kagoro bakababyeyi ayiwe bakamunenda bakamunegura ayiwe bakamuteri inkuru
Bakomeza bavuga ko byabafashije kujya mu matsinda none kuri ubu hari byinshi bamaze no kwigezaho. Mu munenge wa Rukomo ku murongo wa telefone ntirenganya pore umunyabanga nshingwabikorwa avuga ko bashimira urubyiruko muri rusange rutera intambwe rugakura amaboko mu mufuka rugakura kandi ko n'abadafite ubushobozi bishyira hamwe bakegera ubuyobozi bagaterwa inkunga. Cya mbere hari nk'urubyiruko dufite ubu ngubu rugera mu bantu 28 urubyiruko rwagiye rufatirwa mu biyobyabwenge kaza tugera naho baba bakwigishirizwa cyangwa bagororerwa iwawa n'ahandi. Abangaba bishyize hamwe bagera muri 28 borora ingurube, borora mbese bakora n'indi mirimo cyane cyane yo kwiteza imbere. Uburyo bakorewe ubuvugizi ubu ngubu polisi uyu mwaka yabateye inkunga ya 5 million. Ubu barimo bubaka ikiraro, barimo korora ingurube ku buryo bwiza, baratangiye umushinga ugeze kure, banabakurikira ndetse dufatanyije na polisi. Akaba ari nk'ikintu cyiza nibura kigaragaza ko urubyiruko rugenda ruva mu biyobyabwenge rushaka kwiteza imbere. Hari n'indi mishinga y'urubyiruko igiye ihari. Urugero twabaha, hari koperative bitaberwa y'urubyiruko ikorera mu kagari ka Rurenge. Abana bize imirimo imyuga yo kudoda, bishyize hamwe hanyuma tuza kubatera inkunga mu buryo bwa VUP. Hari amafaranga burya tugira bita financial service akomoka kuri VUP. Umuntu agakora umushinga, iyo ari abantu bishyize hamwe tukabatera inkunga, bazagenda bishyura buke buke, uzanye bagenda bishyura ifite inyungu yabyo ku ijana ukayishyura nibura mu myaka ibiri. Umuyobozi w'umurenge wa Rukomo avuga ko mu mirimo yose yahanzwe igamije guteza imbere urubyiruko yafashije abangana na 515 babarirwa mu rubyiruko, abacuruza mu buryo budasanzwe nabo n'ibishyira hamwe bazafashwa ndetse no kubona igishuro bakikorera. Janvier Kamanzi, PTN TV, Akarere ka Nyagatare, Umurasirazuba bw'u Rwanda. Amanota meza.